umuhango w'ubukwe rukaburarangiye umugeni akabaratashye twitega iki kidasanzwe mu bya mu myaka 40 ngahe yose ishize mu myaka 30 ishize twitega ibiki bindi bidasanzwe ariko sinzi niba hari ariko wenda asanga ari ibirenze noneho ko twe turavuga tuti mu myaka yose yashize abanyarwanda turi mu bibazo birenze cyobowe ni n'umuryango cyangwa FPR Inkotanyi mu bibazo byinshi byinshi cyane byinshi cyane ubukene ubushomeri inzara senyerwa amazu abantu ntibabona ingurane butabera ubureme ry'uburezi ryapfuye ubukene burugenda bwiyongera ariko bukiyongera kubataka ubukene hari abavuga bati ubukene ubukire bwaratumbakiye kuvuga abakire bararushaho gukira nyine ariko abakene nabo baragenda baba benshi cyane genda tubibona mu buryo abashomeri ariko biyongera ku bwinshi ireme ry'uburezi ryitura hasi turagaruka rero kuri ibyo byose turebe uko ejo byari bimeze tunanarebe abanyarwanda bo hano kuri uyu munsi wa mbere watangiye gutaka ati baduhingishije urusenda none neza neza baradutwitse none mu majyepfo uhingisha abantu urusenda ntuzanarurya urusenda ntuyibura ntuzarurya ahubwo batudora umushoramari yaje bya bindi byo kuvuga ngo guhuza ubutaka ya politiki yo guhuza ubutaka tukunda kuvuga tuti FPR muri domaine zose muri ntuza muri mu bice byose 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 muri no kuvuga politiki yayo arabumure mu buhinzi mu bworozi mu bu mu burezi mu bure ki byose mugomba guhuza ubutaka mugahinga urusenda hangaha wa rusenda ni mumara kuruhinga ni rubururugura nta uzarya urusenda kamema bijumbo ushobora kubiryamya umba tushobora kuyirya ariko ibyo ngibyo ntuzabirya turabigarukaho rero ariko agataho ngaho reka tubanze dushime Imana kuko Imana yabanye natwe mu byo twabayeho bwose turinda mu bihe bikomeye umuntu akaba akaburupfa narureba imbere ye akagenda rusanga ariko Imana ikavuga iti dore uracyari uwanjye kugira ngo mvugire ni mu gihe abantu benshi bari mu marira abakristo he turasengera he abaki byinshi bari kurira bati nsengero zafunzwe ubuvumo bwafunzwe basengera mu rugo nabo byabaye ibindi bindi ariko bibutsa yuko ni mwibuke yuko imibiri yanyu ari insengero z'Uwiteka naho niba bisi basenfunze insengero zo ku isi namwe mufungure insengero zo mu ijuru ibyo tubwira abakristo mufungure insengero zo mu ijuru insengero zo mu ijuru ni izihe ntabwo ari izo zubatse ku butaka bw'isi kiliziya ni ikoraniro ry'aba kuje umugambi y'abakristo bakikije umusasaridoti batura igitambo cy'ukaristiya naho urusengero icyo gihe ujya muri kiliziya mu gihe byagenze bite mu gihe mu mubiri wawe mu gihe roho yawe iri guhuza rivuga ati reka tujye gutura igitambo cy'ukaristiya tufate umubiri wa kristo dukore ibiki bigende gute tufate igaburo ryawe ariko mwibuke ko imibiri yanyu ari insengero z'Uwiteka nimuyitunganye rero nimumara gutunganya imibiri yanyu muzasenga mumanura ijuru niba byaraturutse kuri shitani mwana izabikubita niba ari imana yabishatse wenda kubera kujya bigende bite imana ifite uburyo izabikora kugira ngo mwongere munezere gusa twibuka yuko kwa gutura igitambo cy'ukaristiya twese dukikije umusasiridoti nabyo ari ikoraniro ry'ibyishimo byakadasohoka kuko abantu iyo bahuye bagusangira umunezero wa Kristo igaburo ryera w'ukaristiya twese turi kwibuka ya mihango twibuka ubuzima bwa Yesu Kristo twibuka imibereho ye yose ibyo byose biba ari ibyishimo byahuriye muri rya koraniro kuruta uko wakwicara none umubiri wawe ukaba urusengero rw'Uwiteka gusa urawutunganya kuri wowe bigume muri wowe ariko bya byishimo biri muri wowe bigomba gukwira no mu bandi mukabisangirira hamwe ari ibyo bya bindi ari ibyo ngibyo nibyo bavuga ngo umuhango w'ubukwe wabaye ntiwari kuba wari kubikorera mu mitima yabo kugize bahuye ni ukugira ngo
ibibindi niba bahuje ibyishimo cyangwa se iki bavuga bati twahuriye ahantu hamwe n'ibindi rero tugomba kubiharanira tugasaba imana tukavuga tuti imana kubera iki bibyabaye bityo imana ikatufu igafungura izo ngoyi igafungura n'ibyo bibazo byose kugira ngo tubashe kubigendamo neza abanyarwanda n'abanyarwanda kazi dusenga imana ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu amina yubaho imana data na mwana na roho mutagatifu nkuko bisanzwe iteka ubaye n'uniteka ryose ndakuramutsa Maria uzuyine muhorana n'Imana wabuje abagore bose umugisha neza umwana byarasengizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana uradusabira tukabanyabyaha kuri ngiye tuzapfira amina dawe mu ijuru izina rya yubaho ingoma yagire hose ushaka gikorwe mu soko gikorwa mu ijuru umuri dutunga duhe none tubari icumuro byacu ko nako tubara ducumya n'uduterane mu itwoshya abuze iki cyago amina nyagasani Imana yacu Imana yaturemye kandi Imana idukunda itugenda hafi kandi kutugenda impande n'impande komeze udushyire mu biganza byawe kandi udushyire mu mababa yawe agasani abawe watoye komeze kubatoza umuco mwiza wo kuvugira abatari indimi kandi ntabwo kandi Imana ishobora byose tukwetsa igihugu cyacu tukwetsa abanyarwanda bari hose ndetse n'isi yose kugira ngo dawe utange amahoro uduha amahoro abanyarwanda amaze imyaka n'imyaniko bari mu magereza bari mu buhungiro bari no mu bibazo bigiye binyuranye ibazo bikemuka abantu bamererwe neza twishime tunezerwe natwe tugira igihugu cyiza kiryoshye tuve mu iyi miruho n'umwaka kaga mu byo twibaza byose dawe mana idukunda komeza tube hafi komeza urinde ingendo zacu zose ntambwe zacu zose ku maguru ku maso ku munwa ku mitima yacu no ku mibiri yacu maze tugusa dusakaza amahoro n'urukundo bituruka kuri wowe byose byamejwe bwa Yesu Kristo umwami wacu amen ku izina ry'Imana dutangira mutagatifu amen nuko rero turangije isengesho bari byiza burya umuntu nyawe agomba gutungwa n'isengesho ashima kandi Imana kuko yagiye turinda mu bikomeye byose kera bajya bavuga ngo abakatolika ngo basenga ngo bakanuye amaso ngo ubu ngubu mbona naba ari uzagende nko mu Rwanda ujya mu kabari cyangwa se gufata ikintu muri restora mbona hari umuntu ugipfa gusenga agize gutya nakugera gutya ngo mose ntari kureba kugira ngo batagira utuntu bamena ku ruhande bamena muri bya byo cyangwa muri cya kinyobwa no kuba uko isi igenda ihinduka n'imyumvire burya nayo igenda ihinduka bitewe n'uko isi iri kukwereka gusenga uri kwiyambaza ijuru ariko ni no kurinda umutekano w'ibyo uri kureba ese nagira gutya na nahumiriza akagira nkubita ikintu ngomba gusenga uri no kureba ariko nyine so kuvuga ko uba wirengagije Imana ahubwo no kuri Imana hari ubwenge baragwaye kugira ngo uvugize aha nari ngarutse kuri cyakira bakatrika ngo ntago bajye bahumiriza ngo basenge Imana niki mu Rwanda biravu avurozi uhicanye ariko turi umutekano umuntu arajya kunywa icupa yarinywa akarinywa yarishyize arifashe gutya amuneza ntuwarisiga ngo ujye kunyara ibeshyo risige bakuvonera umuheto ibyo bintu biteye ubwoba kera bajya bavuga kera turabarwaye umuntu warugaga yabaga ari umuntu ubona akavuga ati se yabuze amafaranga yo kwitunga n'icyo abona amafaranga yo kugura uburozi kweri kabura n'umuntu usa nabi n'icyo ariko ubu ngubu urabona ko nta n'umugabo warugaga kenshi ndi ku umugabo yakora ari umuryango warugaga hari umugabo wari warazengereje abantu ubu niwe bavuga ati dore igicucu cy'umugabo umugabo uruga kweri ibi bintu ntabwo ari byo urumva rero ko biteye ubwoba ibiriho ubu ngubu nuko rero nandi kubona turagenda twigarukira ku bigenda biri kuvugwa hano kugira ngo abantu bamaze iminsi bavuga bati mu muhango w'ubukwe urabaye urategerejwe umugeni byabyaye imihango nyine n'imihango nyine byarabaye biraba birarangira ubu ngubu ni gute nuko rero urabyumva birarangira biraba ubuhitezwe ibiki birenze byari biriho hari igihe bizaza birenze uko n'ubundi byahise ntabwo byari byiza ari benshi bitagire biberera byiza harimo ariko burya njya nkunda kuvuga ko abanyarwanda benshi turi mu kaga kuko niba burya hari abavuga bati turi mu kaga twararenganye twahuye n'ibibazo twambuye ibyacu ntitwahabwe ingurane nk'abari bakangondo babataka n'abahe twaranduriwe imyaka
tu baraza bakatwara ibyacu nibatwishyure bagacisha imihanda hano nibatwishyure ese wagize ngo burya ari ya marira yabo bose wabikoze we nubwo yabikora avuga ngo ari mu munezero wagize ngo abayishimye reka da nawe burya cya kintu kimugarukaho kikagaruka ku mutima we kimukubita kimutusha ku mutima kimwereka kiti biriya bintu rwose niki nawe niyo mpamvu adahorana amahoro n'umunezero nuko rero ngira ngo nibyo twagiye tuvuga hari umuntu nabonye wanditse kuri Facebook ariko ni within faso ironique byayo ndibyo kunyenga ati Kagamara arahiye tarahiriye ko yatsinze ibihangange bibiri ngo mpaye imana na Frank ati bihangange ariko narabibonye nyine abantu bareba ko hitubona ko hari buryo bavuga bato umuntu yanyenze no kunyenga nyine bihangange bibiri mpaye imana byagize zero burya uvu ino kuvuga ngo insinzi nyayo umuntu yahagombye kuba ari kubyinira ni insinzi bita ko wahanganiye ntabwo uzajya mu ishuri uvuga ngo cyangwa uvuga ngo ndi guki ngo mpanganya n'abanyeshuri nagize amanota 100% nkurikiye wenda tuvuge ni umwarimu wigisha abanyeshuri ati umwe yagize hari ugirira 100% abandi bakagira 0000 ntabwo wavuga ko mu byukuri ibyo ngibyo wabyita ko ari ikintu cyiza ntabwo bari kuvuga ngo nubwari munyabwo burya ngo umutegetsi nyawe nugira gute umutegetsi nyawe nutekereza kubazamusimbura niwe muri umutegetsi nyawe systeme nyayo nitekereza ati ibintu bizagenda gute ese bitameze gutya twaba hariho bande mu buryo kurusha gutekereza kuri wowe gusa no gutekereza kumva ngo imbere yanjye ni njyewe ugikomeje ibintu kuko nge na ibyo bintu twabigarutseho cyane nagiye mbivuga nti FPL buri ifite ikibazo gikomeye cyane umuryango wica ukavuga ngo ntibishoboka nta wundi muntu dushobora kubona mu gihugu no muri wa muryango mw'imbere nyirizina n'amashyaka bagiye bafatinya bati nta wundi muntu twabona uretse umwe wenyine ubwo surumva abantu icyo gihugu kiba kiri hehe kiba kiri kuri tangente abazi imibarengera ngo murabizi kiri kuri tangente mu kinyarwanda ubone inama negeka ishyaka riba riri mu manegeka ishyaka riyoboye igihugu riri mu manegeka cyangwa se umuryango uyoboye igihugu uri mu manegeka n'igihugu nayo kiba kiri mu bibazo gikomeye kumva ngo umuntu umwe gusa kandi bakanabihamya nibura burya bakagombye ko bari kuvuga bati nuko tubona ari we ubishoboye hakanya ariko ntibivuze yuko n'abandi tudashoboye kuki se batabivuga babivuga babone ko hari abashoboye ndabona icyo nyine ibyo nyine niko buriya sisiteme yabo yubatse ariko ngiye navuga nti indahiro cyangwa se icyo bita ngo insinzi ntabwo wabyita ko ari insinzi se ku matora yabaye insinzi burya ifite ikuzo ni insinzi uvuga uti nari mpanganye naba ngabo turi kwirukanka turi mu isiganwa rya sametre cyangwa se muri je olympique abantu bajya hari bakirukanka koko bari kubareba mu kibuga niba ari abantu 100 bahagurutse kugira ngo hazabe ni kumwe nuko bazahaguruka ukabona uko bari kwiruka ubigeza akaba yabihataniye naho umuntu yagize amanota 100% abandi bagize 0 abantu babiri bagaterana bakabura n'inota na rimwe warangiza ngo wahanganye nabo no bira ntago bita competition ntago bita guhangana nyabyo ndabwire turabitegereje kandi turi kubitegura nidutombora nabo muri FPL ahubwo rwavuga ngo barahangana bazaboneka muri icyo gihe turi kubitegura neza mu gihe abanyarwanda tuzaba tumaze kumva icyo bita uburenganzira aricyo mu gihe umunyarwanda azaba kibasha afite ashoboye guhagarara akamenya icyo bita ingengo y'imari y'igihugu mu banyarwanda benshi ugiye kubabaza ngo ingengo y'imari y'igihugu kubera iki kubera ko itabageraho ntabwo bazi ngo iyo ngengo y'imari ituruka igenda gute ariko uzare nk'abanyakenya barahaguruka bati no ibimwirwa muguza mugabanye ruswa mugire gute kugira ngo tubashe kubaka igihugu cyacu murirwa muguza amahanga kugira ngo ibifaranga bigende byuzurane bigire gute no ibyo ngibyo ntabwo ari byo
ariko abanyarwanda bumva ngo ingengo y'imari yageze mu materiali ni materiali yaje dabora akora iki yamanutse iwanyu araza umuhanda muri karitsiye muzashaka umuhanda muteranye amafaranga muba rimwe mu wikorera abantu bazateranya amafaranga ngo twishyure uyu mukene diaspora zaye zigere ziti usanga ama YouTube channel yahagurutse ati dore kana abana bananiwe kujya kwiga kubera ubukene uyu yabuze amafaranga yo kujya kwivuza kugeza aho naho igihugu usanga abantu bari muri mitiwere do santa abanyagihugu benshi buriya bafite ubwishingizi ariko ugasanga umuntu yananiwe kujya kwivuza leta yananiwe kongera umuntu ngo ajye kwivuza nabone n'insimburangingo ibyo ni ibibazo bigiye bigasaba ngo abanyarwanda bongere ibikoremo kubera iki kubera kutabaza leta ahantu yangengo y'imari nyirizina bavuga buri gihe ikore ijya ikora ibiki itanga ngwahe igera ku baturage gute ukuvuga rero ni zitwabyita ko ari urugendo ariko ni ikintu bahwamikisha abaturage kugira ngo umuturage atabasha gutekereza ngo abaze ati ibi ngibi ko dutanga imisoro kandi gahora yiyongereye umuturage aragenda akajya kugura isukari iyo uguze isukari iyo uguze ikintu cyose uguze ikintu cyose uguze ugafata IBM niba ikintu kigura ibiho kigura amafaranga ijana uhita wiyongera amafaranga 18 yawe wowe umuturage ajya kugura yarangiza kujya kugura akajya agahita nasora nkahora agahita asora kandi umucuruzi ari wakagombye kuba ari wasoze ni ukuvuga ngo ikintu cyose kizagusaba IBM umuturage niwe ugomba kwitangira ya 18%. Iyo utayifashe ntabwo bayaguca muzagende muzabigerageze ntujya kugura ikintu batazaguha IBM ni bya bindi rero wabonye leta isigaye yarakanguriye abantu ngo uwo bazaha ikintu ngo nta IBM ngo ajya bivuga ngo bazajya bamuhayo ngayo kandi mu by'ukuri yo bakikuka ya amafaranga IBM ni wowe bayacaho ni wowe bayaca barayaguca ukaba ari wowe uyatanga niba ari ibihumbi 100 utanga ibihumbi 118 niba ari miliyoni uratanga miliyoni n'ibihumbi 180 urumva ibyo bintu byose ibihumbi 180 ni amafaranga menshi niyo mvuze usanga rero abantu benshi buriya bagenda bagira gute bagenda barwana uburyo ya mafaranga niko mbibona kuko nago wajya tuvuge arareba ati sako yo ntanga miliyoni n'ibihumbi 180 natanze miliyoni nkigendera niyo mpamvu ubona n'ibyo bibazo bigiye birimo muri icyo kintu bita imisoro kubera iki kubera ko umusoro wazamutse umusoro wa 18% n'amafaranga menshi cyane ariko niba urabategeza ati baraba nka 5% nka 6% n'umucuruzi burya yashyiraho ku buryo bitirirwa biba induru cyane cyangwa birirwa bahangana na leta mu kurigisa imisoro ibyo bintu bigiye biri abacuruzi benshi barataka bati turajya kurangura ibintu ugasanga byaheza nta kubera umusoro munini ibyo nabyo ni ibintu biri ikintu cy'imisoro kirazwi cyane kiragenda cyiyongera umunsi ku munsi igira abanyarwanda bazaba babashije cyangwa si ndi ariko uretse ko ntavuga ko icyo abanyarwanda bari kuvuga berekana cyane akarengane duhora duhura nako biri mu ntambwe nziza kubona muri mu ntambwe kwerekana ko mukorerwa akarengane n'ubuyobozi ariko bikagarukira mu kubahohotera muninjire muri sisiteme zose mwinjire muri sisiteme z'uburezi iz'ubuzima iz'ubuhinzi iz'ubworozi n'ibindi byose nabyo mubibaze abo bategetsi bose bari gukora imihango y'ubukwe kuki ibingi bitagenda kuki bidakorwa kandi byagombye gukorwa ibyo ni inshingano z'umuturage mu kubaza umutegetsi naho gutera ubwoba ngo udakora ibingi bitagenda gutyo bakazaku niga bakakurambikaho icupa ry'intuza icupa ry'umuti w'inka nabonye mu burasirazuba bari gutaka bati umusirikare bamwisha bamurambikaho umuti w'inca niba ari umuti w'ica uburundwe niba ari w'inka gutyo ibintu nk'ibyo ibyo bintu bihari nuko rero uriya muhango rero w'ubukwe ni ukuvuga ni nko gusoza ubukwe cyangwa se bari bateranye bagomba kwicara bakanywa bakishima twagezeho ibi ngibi nabonye hari harimo abaperezida benshi ba Afurika wenda icyatangaje abantu ariko njye ntakwibazaho cyane nk'umuntu w'umunyapolitiki benshi bati nta bategetsi b'ibihugu by'Iburayi za Amerika na hehe bari bahari ngo abenshi bahari ni abanyafurika iyaba kuri njye iyaba bo ngabo batari bahari uyu muryango uyoboye u Rwanda ari abantu koko
baharanira uburenganzira bwa Afrika ari abapanafricaniste yabo kubyara ibyo wende abanyaburayi bakaba banze kuza n'abanyamerika nabo bandi biyo ngiyo kubera ko koko u Rwanda cyangwa se ubutegetsi buriho mu Rwanda buharanira cyane cyane inyungu z'abanyafrika mu rukundo rwo kwerekana koko hari ibihugu byinshi byagiye byerekana biti twebwe turambiwe ubukorone ntidushaka ubukorone ntidushaka ibiki byose yabihugu mwagiye mubona za marina za hehe kamari buriya ntekereza ko ibyaba hariya ntari azantu hose bari ba Traore bayobora ntekereza ko buriya bakoze ibirore bose bataza impamvu bo bataza ni ukubera ko babigumuyeho ariko ku isa ntago ndumva ku Rwanda rwigumuye kuri ibyo bihugu ahubwo biriya bishobora no kuba impamvu wenda twavuga bataje cyangwa se batari kuza ikintu mu bintu bigaragara wenda bimwe ibintu bigaragara bimwe ibigaragarira amaso nuko hari uburyo biriya bintu byubatse demokarasi yabyo biriya bihugu bigiye biri Burayi za Amerika na za Hebiti hagomba kubaho cyo bita guhinduranya ubutegetsi ntihabeho abantu bidodera ku butegetsi iyo position ya Amerika ikindi kibazo ariko gikomeye cyane buriya ubona kirimo si nibyo ngibyo kuko n'ubundi bagiye babikora kandi bakomeza umubano ikibazo mbona hari hanini ni ikibazo kiri hagati y'u Rwanda n'ibihugu duturanye Repubulika ya Demokarasi ya Congo nicyo kibazo kubera ko mu mezi ishize UN Security Council yemeje ikintu gikomeye yemeje yuko ibihugu 15 byose kanama k'umuryango w'abibumbye bashinzwe umutekano ku isi Congo igomba nko gutabarwa ko yaratiwe ibyo byose barabishinja nde barabishinja ku Rwanda barabishinja Kigali bati igomba gutabarwa uko byagenda kose ndetse banemeza yuko Congo igomba gukoresha ari intwaro za UN ari bikoresho bya MONUSCO ndetse MONUSCO haba mu butasi n'ibindi ndetse Amerika iti hari ibikoresho u Rwanda rukwiriye kurutira cyaze gukura ingabo zabyo n'ibikoresho byabyo muri Congo mu magurumaya icyo kintu rero nacyo mu rwego rwa diplomasi kiri mu kintu gishobora gutuma niba Amerika iyo mwiyo sura mwibyo bintu ubona ko Amerika isa nigenda yiyopoza kuri ibyo bintu ku Rwanda ukabona ko ishyigikiye kuko buriya kuriya mwanzuro mu kanama ka k'umuryango w'abumbye gashinzwe umutekano ku isi ya Amerika yiyopoza ikavuga iti kuko ni icyemezo cyasabwe n'abafaransa gisabwa n'abashinwa n'abantu babiri ubundi basa naho banyuranye urumva Amerika ntigeze Amerika yarashyigikiye kisabwe n'abafaransa abafaransa nziko twari dusanga ubu turi inshuti u Rwanda rurayobora igihugu cy'Ubufaransa nyine mu bihugu bivuga ubufaransa mushiki wabo niyari aho kumva ngo ubufaransa bwati agatokeje ati ibi bintu no ubushinwa nabwo buti ibi bintu no ibindi bihugu biraza birahigikira ikintu nacyo hari ikintu kiba gisobanuye cyari ikintu kiba gisobanuye muri politique hariya rero bashobora kwanga kuza bavuga bati ese noneho tugiye gushyigikira nkatwe turi kurwanya biya twerekanye position zacu muri buriya buryo tugiye kwerekana ko dushyigikiye ubutegetsi buri gukora ibi ngibi hariya muri Congo Congo yatangiye yerekana ati hari amahano ari kubera ahangaha ndetse yari yita no kundi nyine biri kubera muri Congo ahari uko mbitekereza biriya bihugu bishobora gukubita imibare bikareba biti none dushobora gushyigikira bariya abantu kandi ugasanga habayeho imbaraga zishobora gutuma batsindwa bakava mu nzira burundu ejo bundi tuzasekwa nk'ibigwari byashyigikiye abo twavugaga ko bari gukora ibibi aha naha iri foke rero tugomba kwifata ndetse tukagumya kwerekana ko tutari kumwe nabo aho ni kuri karikire ya mbere ni mu buryo bwa mbere noneho rero ikindi kintu none cya kabiri mbona Ubwongereza hariya urabona ko mu Bwongereza zahinduye imirishyo Bwongereza hariho ubutegetsi bwumvikanaga n'u Rwanda cyane cyane ku kintu cyabimukira ndetse bunabafasha amafaranga menshi arasohoka n'ibiki ubutegetsi si bwo bukiriho wenda n'ubwo buriho wenda bwazatekereza nyuma tuhabeho imikoreranire ariko twakwibuka yuko uyu munsi imikoranire yari iriho uburiho bwaje buyirwanya haba rero hakiri kare kugira ngo ubwo butegetsi buriho buhite butangira buza gushyigikira Kigali butarabanza kureba uko bimeze nabyo ari byo ntibyagutangaza kuko
muri UN Security Council ntabwo ubwongereza bwigeze bwiyopoza ntabwo bwiyopoje ntiwanamenya n'impamvu ahubwo uyu munsi icyo cyemezo cyaje kwemezwa mu gihe byari bimaze imyaka irenga ingahe intambara ikiri haya kitari cyarafashwe kera icyo nanone ni ikintu gikomeye ikiri nanone tutakwirengagizaho cyane tutagira hejuru y'ibyo ngibyo nanone njya nkunda kurebaho hashobora no kubaho n'uburyarya bw'abampatsi bihugu ngiye namaze ngiye ku mibonere yanjye isi sigaye iri complice cyangwa sisi ukuntu imeze isigaye yiberaho mu munyenga w'ubusambo kera twaga tuvuga ngo abazungu n'abantu bari juste ikintu bakiyo bari iki ariko abazungu b'abanyapolitike njye mbona kuri bo barya ruswa kandi njye kuri njye isi mbona abategetsi b'isi n'abagome kuko bari bayoboje bwa bugome bwa sekibi bwa shitani bumwe bavaho muri politiki nta rukundo ni inyungu nta rukundo ni imbaraga imbaraga ni inyungu ibyo bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo bashobora kureba inyungu bakura kuri Kongo bakavuga bati ntago tugomba kwiyopoza kuri Kongo kubera ko inyungu turi kuzihakura sibyo bakabanaza bakanavugana wenda na n'urugero na Kigali ati nubwo tutari kugenza gutya ariko mwebwe muragenda gutya zanyu ugasanga baraba icyo bita icyurumira habiri cyangwa se birya barezi bakabufata bose nk'abantu gutyo bakavuga bati u Rwanda ruri kurwana muri Kongo uduce murimo uko niba Kongo iravuga iti badusara amabuye amabuye asoza asayahura bayajyana ko mu Rwanda tudakora imodoka tudakora ntuza tudakora ibisasu tudakora telefone tudakora iki hari aho agomba kujya batoke iki mugi none se u Rwanda ntirukora imbunda izo mbunda zijya kurwana muri Kongo zituruka hehe kwa nani ukora imbunda kwa n'ibihugu bingaye byo muri Afrika bikora imbunda none se kubera iki ziboneka zo kurwanayo ikibazo kikagaruka kuri babana saba abacuruzi se kikagaruka kuri babacuruzo muri za systeme by'ibyo bihugu bivuga biti nubwo tumeze gutya ariko ntago turi gushyigi ntago tuzabashyigikira mu buryo bweruye ariko harabwenge tuzahadusunika intambara ikomeze igire gutya nduvuga ngo rero ikibazo cy'intambara cyangwa ikibazo cyo kwerekana ko umuntu agushyigikiye ko kukigaragara mu gihe yaguhyigikiye kandi ibyo yaguhyigikiyemo bikajya mu bikorwa kuri nge rero kuri nubwo bavuga ngo Kongo ngo UN yemeje ibi n'ibi byagenze gutya bavuze ibi ngibi ku Rwanda n'ibindi n'ibindi mu gihe cyose abanyekongo bakiri mu guhunga bakiri kwitwa n'indwara z'ubushita bakiri kwirukanka bahangayika ibyo ngibyo niko bigira ingaruka ku banyarwanda kuko abanyarwanda ntibajya muri Kongo bahaha kuko bagombye guhaha ntibajya ngo baturuka bagombye gutura turacyari mu bibazo ibyo byose igihe bitararangira ngo habeho utsinze cyangwa se utsindwe ni habaho utsinze cyangwa utsindwe hari utsinzwe n'utsinda bizagaruka muri ya politiki y'isi ngo muri politiki nta rukundo ni inyungu ni imbaraga ba bandi bose batandaraje iyo umuntu ameze gutya abari gucunga ati ya rapport de force za mbaraga zizaza kurinde iyo atandaraje gutya rero atavuga ati nkora ibi n'ibi n'ibi iyo abonye za ya effort ahita agira gutya ngo niba ari hano agahita ajya niba yarameze gutya yabona uru ruhande rurimo rugutse agahita yiyizira no ugasanga ibintu byakomeje kandi byagenze uko byagombye kugenda si byo se none se tujye kuri CNDD-FDD hariya mu Burundi 2015 uko byari bimeze se nimwabirebaga ku deta yabaye ibihugu byinshi byari byatangiye gukurikira bona TV aho nkuru nziza avuyeho n'ibiki n'ibiki barihagaraho barasuganya bakubita babona baratsinzwe burya nabo babaga babiri inyuma ambarigo zirafa uwakorewe ku deta urangije gufatirwa ibihano bakorewe ku deta abagukoreye ku deta n'abagize gute bahunze bagize gute unafatirwa ibihano ibyo ngibyo bihita bikwereka uko yasi noneho iri kukureba nuko imeze ariko se ubu ngubu noneho ubu ibyo byose bigenda birangira kubera iki kubera kwerekanye za mbaraga bishatse kuvuga ngo iki bishatse kuvuga ngo ukwibohoza k'umuntu gushingira nawe ku bushake gushingira ku bushake n'imbaraga nawe yashatse kwerekana kugira ngo yemeze yasi igendera yuko nta rukunda ahubwo ari imbaraga n'inyungu uzerekana za nyungu werekana na za mbaraga
ibintu bibiri inyungu zazerekana kubera iki kugira ngo werekane ko nyine uho kurwanya nubwo kurwanya ariko mutsinzi yawe afite mu inyungu kugira ngo abakurwanya batazaba benshi za mbaraga nazo ugomba kwerekana ko ufite imbaraga zo gutsinda rwa rugamba Nguva rero niba urwanda uko ruhanganye na Kongo buri wese buri ariko arapezanya n'undi arapezanya n'undi ariko uzagira imbaraga akanerekana n'inyungu nyinshi buri ndakurahiye maherezo tuzabona ibindi bindi kuko ntago nubwo abantu benshi benshi muri kirya Kongo uko rungara ruko by'urwanda inshuro 89 ni runini niba amazi nko kugera na mugace kamwe kangana n'urwanda basigara inshuro 88 ni nyinshi cyane igihugu cyose burya kiba kikiri cyose nta kintu kiba kikibaye ni nkuko urushishi rwagenda rukajya ku nzovu rugakora ku rwoya ariko bitabajije ko aho ngaho ruri kurya niba ari utundi tunyabuzima duhangayika bari abaturage rero baba bari guhangayika batuye hariya baba bari guhangayika kuko bava mu masambu yabo bicwa bafatwa ku ngufu n'ibindi tugenda tubona nuko rero ngira ngo ibyo ngibyo nibyo twavugaga kandi tuvuga tuti muri uwo muhango nyine w'ubukwe ukuriye cyangwa surahira ati umutekano wo mu karere ariko umutekano ntabwo uzazanwa nabo baturutse ikantarange ahubwo uzazanwa natwe turaha n'abaturune n'ubushake bwaho ibibazo biri niki imyaka ibaye ingahe kuki ubwo bushake butaboneka kubera iki abo bantu batumvikana ngo kubera iki abanyafurika bamwe bararimwe ruhuru umwe iki ibyo bintu ngo birangira bikemuke neza ikintu nembera cyane buriya njyewe nshyira imbere cyane ni ya competition kwa guhangana igihe cyose ruzaba uri kurwana nyine ukumva ngo ni njyewe kamara ngo ni njyewe ugomba kuyobora n'ibiki ibyo byose bizahora muri bya bibazo byacu Amerika nubwo Trump bari bamurashe ariko barahangana Trump natsindwa bazatsindwa uriya hari iskamara nawe natsindwa nawe azatsindwa vuga ariko nibura bahanganya nyaguhangana n'undi ushaka wese yajyamo muri kwa guhangana ariko ntawe utewe ubwoba cyane avuze ati ngewe usanga amajwi bayabaze iki ntujya kwiyamamaza ati uyu ni umusazi ntujya kugira gute batangira kugira gute ibintu byinshi umuntu wese ufite ubushake bwo guhangana yansinzi kavaho ngaho amatiku yo muri Afrika zarangira nka buriya ibibazo byose z'intambara tugenda tubona zaba ari intambara ziheza Nigeria zahe hose abantu bose b'abanyafurika nicyo kintu buriya iriya ni yo Afrika ne yahagombye kubiri gukora twicare turebe uburyo tukemura ibibazo byacu imitwe yose yitwe kwirwanywa irwanya ubutegetsi abahangayitse cyangwa abahunga nicyo akavuga bati tugiye kureba uburyo habo hamatora nyayo utsinze agatsinda agaha amahoro abo yatsinze hakabaho demokarasi nyayo atari byane ya demokarasi consensus kuyumvikanwe ushobora kuyumvikana muri abantu banga ariko ntimuyumvikane muri igihugu cyose cyo ngibyo ni ibintu bigomba kumvikana amakimbirane rero nibyo bibazo byose biri muri Afrika bigomba kubanza kuvuga ngo iyaho ko iryo jambo ryavugiye hariya ryubahirizwaga ngo ntago moro tuzayazanirwa nabo baturutse ikantarange koko se kukize baturukana y'ibibombe n'ibibunda babahereza ngo mugure mukagenda mukabaha ibyashara ibyo ngibyo nibyo bizazana amahoro amafaranga yagombye gutunga abanyagihugu mu buhinzi mu bworozi mu burezi mu biki byose mukajya kuyabaha mu ibyashara ibihugu bigasigara bibereye aho nga iyaba icyo mwagitekereza iyo mvugo nge ntago nyemera kubera ko turatsahura umutungo tubashyira taboro twebwe twumvikanye gute kugira ngo ibyo ngibyo byo kuzaba hari waje kudutera turutse iriya se nizo ntwaro twumvikana muri Afrika kubera ariko bituruka byose n'ibyo byose twabahakaza ahubwo bakaza no kubikorera iwacu tukaba natwe abanyemari ariko se ibyo bizashoboka gute twirirwa duhanganye twirirwa turwana twirirwa turyana umunsi ku munsi umunota ku munota isaha ku yindi Banyarwanda rero banyarwanda kazi bakunzi bacu bakunzi b'urubuga rwacu kuri ganza ndetse no kuri tsinda mwese turi kumwe ndumva arizo komantiri muri make ntago turi mu mahoro ngo turi guharanira amahoro ntago turi mu byiza ngo turi guharanira ibyiza
ntago turi mu byishimo turi guharanira ibyishimo ibyishimo byawe ni ibyanjye sinzishiba mu gihe mbona uhangayitse wagombye kurira ntago nzishiba mu gihe hari abantu bari kurengana sinzi umuntu abonye wanditse kuri Facebook abantu 40% barafunze bamaze imyaka 3 mu Rwanda ngo batara ibaze 40% bafunze pururiye ibyo byose ni bya bibazo tugenda tuvuga ibwo bwicanye tugenda twumva hirya no hino n'ibiki n'ibiki no tugomba kureba uburyo abanyarwanda duhumuka tukamenya ubwenge tukamenya uburyo niba umuntu afite inshingano yaziho yaziha yazihabwa akamenya uburyo abantu bamubaza bati ibi ngibi bashize amanga kandi bashiritse ubwoba nawe akamuburamo nk'ikiremwa muntu kandi kihagazeho bo hano rero reka duse n'abasoza ngira ngo nibyo ngibyo twavugagaho ariko kuri ngiye ibyo nababwiraga cyangwa se nari nashatse kubabwira nta gishya muri ibi ngibi ni ibisanzwe kuvuga ngo hari ikintu gishyashya kizaza cyangwa se cyahubwo ashobora kuza wenda wasanga nazaho kuko mbona ngiye nkurikije ko grafike igenda iza cyangwa se w'ibibazo wa fonction dita cyangwa se ibaje kurikije ku gihe cyiza ibibazo bigenda birushaho kwiyongera aho kugira ngo ibisubizo bize kuko nago uko byari bimeze muri za 90 yako za 2000 cyangwa 99 gutyo uko ubuzima bwari bumeze bugenda burushaho kuba bubi n'umuzunguzayi yara yirwaga zunguza urukweto yamara kuzunguza urukweto akabona amafaranga vumva akaza agatunga abatu agatunga umuryango akaza kubaka inzu nyinshi ubona ari gusenyagura Kigali sobatswe n'abantu bari kwishakashaka ariko ubu ngundi wa ubu no nakukoze barakwirukankana hari abahinzi mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Gisagara ribumbiye muri koperative isanzwe ikora ubuhinzi bw'ibigori bavuga ko umushoramari yabategetse yabatekeye umutwe akaba hingisha urusenda abizeza ko azabagurira nyuma aza kubatengwa urwo rusenda rurabapfira ubusa kukire ngaho ubwira ya politiki yo guhuza ubutaka yo twavugaga yabahingishije urusenda arangije rwa rusenda yanga kurubagurira none urusenda rurimo rurabapfana ya politiki yo tuvuga aho kugira ngo ibe politiki yo kungura abaturage aho ikaba politiki yo guhombya abaturage ni kuyisagara bihingiraga ibigori bibumbiye hamwe leta politiki yayo ngo niyo kuva mu muhinge hamwe buriya n'igihe bashoramari ntabwo bari guhinga mu rusenda leta itabibabwiye abo bategetsi rero baza kubabwira ati dore muhinga urusenda nibyo ari ndumva ngo bahinze tungurusu bahinze ibitunguru bikagenda bikabora niba iyo biza kuba ari ibijumba cyangwa se iki bari kugenda ariko urusenda bazarugira bate bazarushyushya mu amazi se bayanywe dufite ibibazo cyane bikomeye nk'u Rwanda mvuga nti dukwiriye umwanya wo kugira dukwiriye gusenga mu buryo bukomeye cyane ariko gusenga bikajyana n'iki no gukora ntano bati mwizerwa uravuga ibiri muvuge icyo nongeye kubabwira kandi nkikangurira abantu urapfa nta muntu uzatura ku isi nk'umusozi niba uyahari rigenda rishonga kuko iyo uri kubisaho ikindi kintu cyangwa se iyo rigize naryo riragabanuka kuko hari izo uzagenda kuza ariko ariko ni ukuvuga nk'uko byagenda kose igihe cyari kigera uzagenda ikibazo ni cyo uzajyana kandi burya mabwiza ukuri ntabwo Imana izaza ngo igutsindagiremo ibintu ngo ukore ibi ntekereza ko ni bakeya bayona yamize mu nda y'ifi ikajya kubajugunya iriya yego ibishatsi yabigukoresha ariko nanone hari ikintu cyaduteza ikintu bita ubwenge urimo urahohoterwa urimo urarenganywa urimo uragira gute ahubwo umuntu nakuvugira ngo bazamwica wowe uzi ko bazakwica uzabapfa bose abapfa bose babaga bavuze abo bose twumva bagiye gutsindika ari n'ingabo bagiye kwica bagatinda bagatsindika mu makanevu bakabashyira iruhande ni ukuvuga ko abo ngabo hari aho wari wumva bavuze cyangwa se bagize gute uwo se ntaba yapfuye mu buryo yaba yapfuyemo bwose yaba yishwe mu buryo runaka mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko icyo tugomba kumenya ni uko uwo se ntaba yapfuye ari n'ingabo afite imbunda abagwa ku rugamba se nibakeye kugeza ubwo watitira ngo ngiye sinzavuga ngo batazanyica vuga bazakwice ntupfa ugenda nyine icyo kizaba kigeze kandi Imana ntiyabyemera kupfa
ni manuka nyinshi abagira gute kandi buryo umuntu ari gusamba hari igihe atekereza ati nkubwo kuyo nkora ikingiki yo nkora ikingiki ntugatekereza ngo iyo nkora ahubwo gikora imana ibarinde rero mwihangane abatoje bahengeje urusenda mukaba rubaboranye mumenye ibyo byose ni ikibazo cy'imiyoborere kuri ngero n'umuri make ntacyo twavuga twite kuko ni systeme ni yayindi ni kukigenda kwa kunavuze uko ibibazo bike akugira ibibazo bikemuka ngo bigenda byiyongera uko ibihe bigenda bisa ba pasteri bavugaga bati ndeka dutegereze turebe okay ese batanze itangazo ryo ku ryo gufungura insengero umbwire Kagame amaze kurahira atanga itangazo ryo gufungura insengero icyo ni ikibazo ndi kwibaza niba hari aho riri muri nyereke ariko ngo benshi bari bategereje yuko namara kurahira ngo aratanga itangazo mu isengero zigafungurwa okay imana ibarinde rero ni mwizerwa Silva president PS mbera kuri ikigali mu Rwanda ikigali ro nakagaruka ciao